Aho se bose ntiyugenda kuko kamara meza ngahe utaza no kureba umwana wawe uko no umwana wawe munasa ari mwiza kuko ubwo wumva kuko uri kumva ntakosa wishinze. Yari ngwana. Gusa nizere ko nta muzi ko rwanje. Bose uretse wowe wenyine. Ubwira bire kimwe cyose. Cyerekeye no kubonana kwa Tony na Rina. Sibyo? Bimenye. Nose simbikubwiye hari kintu ushaka ko ndenza nuko bahura. Kandi wewe uraha ngukunda Tony. Bundi wewe amateka ya Rina urayazi. Ko hari mu kibazo. Na mbere hose atarabona nako kazi. Iki kibazo cyari kirimo. Na mbere nyine mu kazi wenda yakoraga mbere n'ubundi ubwo byabaga ngombwa y'ukuza n'ubundi kayitegereza izindi gahunda zitandukanye urya ntabwo ari yo mpamvu se kibi we sibyo niga matwi kandi ibinjya kubwira byitaho guteza amatwi sheri guteza mbere rwose nabizi neza yuko Nu se șeru candevaneză. Ia? Suteza eu îmbir gose mă Mani, gama n-am maticul si nu ne-i piangi bia cu bdiom, va. Îmi pe bdiom îmbir. Ura vii zi eu cu. Acu bia eu cu. Tu mă gruva nimeni. Si bdiom. Mă gita am tot cu afoca, nu? Ai mai să vin babaz. Nu vin ba. Am gira iuco, garabiz, cu ea ne ranie, n-ați un ligez în fașa. Aric, ca ce ne e cu tovana, mai de cu bani nu. Sunt. Îl pun în ba. Nici eu ce au cu gira nero. Jewe nzasanga umugabo wanyenda sibyo sinaza kubana nawe sinakuzanura umwana utabyaye icyiza rero namushyira se wamubyaye akamurera wo sinagushyiraho umuruho sibyo ibyo bintu urumva atari byo ariko vava kuki utabona ngenda nabona cyane ahubwo Kuki utabona? Sina no kugira amaso mfite. Si wowe. Kuki utabona ibiri mu kuri ngo uhumuke kuko kandi ugashishoza. Reka nkubwire. Umutipe ushaka kubana nawe koko. Ngabo wanjye si umutipe. Uwo musore. Nago akiri umusore. Akatakure. Ukababara uka ukagira imiruho no kuba harafi no kwitaho kuki ushakora n'umuntu wakwimukiye ntacyo yakumarira baba ntacyo yagukorera ese uwaguteye ibyo yagukoreye kuko nibyo gwe imaje ko umuntu uwo mugabo ari mubi niba yansabye imbabazi akambwira ngo mubabarire ibintu byose yankorenga ibyibagirwe ubwo ngubwo urumva njyewe izo ni impuhwe zabiheye njye nzisangira uwo nkunda Reka nkubwire bareshya. Nibijye kunyitura. Kose mbabarire. Nibijye kunyitura. Mbabarire pe. Nakubaye hafi. Ndabizi. Murwanaho. Ndabizi pe. Nkwereka ibishoboka ko byose nange nabo umugabo ushoboye. Ariko reba ibyo unyitura. Unyituye kubabara iteka. Zise. Kose ndi kubikorera se. Koko. Njyewe ndi kwanga kurera umwana utari uwawe. Ariko se bati ngo umuruho nibiki njewe nje nigeze nkubwira ko njye naniwe uwo muruho uri kwita umuruho reka mushyire se wa mubyaye umuruho uri kwita umuruho kuri njewe nta kibazo ariko icyo nshaka bava tekereza kabiri nge namaze gutekereza we umva reka nge nkubwize kuri None ibintu biri kumbaho. Sivuze ko rimwe namwe sinzi ryo kuvuga ibintu nkabona wancanye. Ubusanzwe urabona ko mu minsi ishize naza kukubwira nje kumva ibibazo byawe. Buri kanya ibibazo byawe na Kayitesi ibibazo bya Karaka. Reka kumbwira Kayitesi. Sha noneho banza ari njye ugezwe. Njye ugezwe ukabaye iki se kanone. Umuntu bita Fofo.
ariko umpamagara kuva mu gitondo kugeza ni mukuru kandi fufu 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 umwe wabaye umugore wa ariko umpamagara kuva mu gitondo kugeza ni mukuru araguhamagara se nise nimero ye nagwa imboro nimero naye boro cyariko ari kugenda hindagura nka hashira iminota ati none se kucyo uri kumwita ubundi none se kari guhindura nimero ma byanshanze urumva arimo arambwira ngo yatandukanye na William William ibyo bikakureba hiki nange se se ngo none ngo ndashaka kugira ngo tubonane ngo usabe imbabazi ngo dewo ngo mbabarira ngo ngo nsabe imbabazi ngo umutima uri kunshira urubanza ngo nabonye isinzira bitewe n'ibyo nagukoreye nuretse wewe uretse gato akabigase kwa nkakeze uretse gato niba ari gutekereza gutyo yarazi kwapfuye iyo warapfuye ari kuba ari kuzisaba ndabizi se ubusaze aho wavuye nuko umeze nuko bayo uzi umujinya ari kuntera ndi kwitamo kupaga tamagaze ndi nimero nimero yose ari gukoresha ndi gutanye buruka ako mara tuvugisha ukuri sibyo umuntu wa washatse kunyica ndo uri ya akanyica ntani kosa namukoreye wewe ubwe aho kuvuga ngasa n'icya ubwe n'icya ahubwo baste umva mwubwire rero no kumwitaba mana ubwabyo ni ikibazo uri kwitera yahindura nimero yagira ahubwo ubu ngubu noneho nimero utazi ntuyita sha ndabona ariko bimeze umva ko umuntu ababarira akodiva ko abantu bibi ibintu wanyuzemo wenda hari byigeraho we ntubizi amasaha wamaze utumva utavuga utabona ndi muhindisi ndi muhindisi ma kuzikabana ari inyamaswa none arimo ara ngo ansa imbabazi ziki harozi gusaba se ngo uyu mugubi waramubabariye nagende ntacyo wamutwaye ntiwamuhize ntacyo ntacyo wamukoze yagiye sindabohoka ku buryo nababarira umuntu washatse kunyica kuri ntago nigeze mbabarira kubabarira n'ukureka ibintu bikagenda ntagaru kongera gufata bya bintu ngo byinjize mu buzima bwawe poste tuvugisha nise kutamuhize ntugira iki ubwo nyine wararetse agenda ngo rikoshe kuzi ngo ko dufitanye umwana ngo kuzi ko ako ngiye uriye mwana nje nanamushidikanya mwana ngiye uriye ntabwo wambwira ukuntu umuntu yumva ko uri se w'umwana we ya umwana we no umwana we no wanje nje ndabizi ariko ikibazo kugeraho wica umugabo wawe sibyo uziko mufitanye umwana umwana ugashaka kumugira impfubye natekereza ati umwana nakura azambaza papa ibaze none umwana yaza kumubaza ati papa abahehe yakumbyaga ko yamwishe se ntabwo nifuza ko kuba ari guca ndi mato niba hari n'umuntu nifuza no kubona gutya niba hari n'umuntu nifuza no kubona nisuraye no umuntu ibaze ko no mu nzozi akimurota kumva n'iryo zina nakibu kuri ya munyagwa y'ikirungurira kiranyica ndomba barira ushaka ibishoboka byose niwongere kumbwira ko wavuganye n'uri ya muntu man narinje kubikubwira kugira wumve ko wumva gahinda mfite ndi guterwa n'umuntu ako rero aho bishyiraho ubwo ndaje nje kumwihigira niba ari byo marange uramutse unamubonye wamubwiye ati dewo no gukurota n'izo nzozi ngiye gushaka noneho ko muhagaso ntago ibi nazaga kane ngenda ariko mana nibyo ahubwo ndushije kugira umujinya cyo kuri nyiciye umunsi baba ndako nakoze iki uko wanze kumva ko uriya musore wagutenda none se dore ibyo uri kumbwira nagukoze none se nkomeza amasiko yewe mfite gahunda yewe icyo ntabwo umwana ntabwo uriya musore uvuga ngo ushyiraho agaciro n'ibiki yewe ndamubaye umwana umwami ukanyurwa Nu am făcut nimic. Nu am făcut nimic.
Akabyarana nawe yamara kubyarana nawe akabona undi musore mwiza hirye umutwara. Ni hehe wabibonye? Ushingiye kuki? Icyo nshatse kuvuga. Gira amahirwe ukundanye n'umugabo umeze kuri we. Hita se nkundanye nawe. Tirabo! Papa, ubwo ufatiraho? Fatiraho mbira ute. Papa, wajye wumva. Kuki utareba kure? Ubu uri kubona atari amahirwe ufite wowe. Beti, ngena ngomba kutabusha. Ibyo ndabyiruma mbira ngo mfatireho. Ariko papa, reka ntago babanze ndakumva. Ariko papa, urabona iyi nenge, nduzi ko ari inenge uriya mugabo yaguteye. Ese kuba utari kumwe basi nawe nta kibazo ufite? Ngena ntago ari inenge mbari. Nakusa n'ishinzo, narabyaye ubu ngubu ndamutse mpfuye. Warabyaye se wabyariye? Wabyariye ngera icyo mubaza. Ugiye kubona umugabo ugushyira. Ntago turi kuganira kwa nabyariye, sibyo? Nyemere kabwire ugiye kubona umugabo ugutwara gushyire mu rugo urumva ndakubwiye ngo bigira benshi ibi byose bikora abantu bake uriya musore ahubwo afite ubwenge umusore wiyemeje kuba yagufata we akajya kugutunga n'umwana akemera akamurera azi ko ahari we akemera akagufata we gutwara akajya kugira gute kugutunga urumva uwo mugabo nta bwenge afite Ese kubera iki utamubaye cyane? Yesi nashakira na tirafu irimo aravuga. Ushaka gushaka nde? Vava, reba ahantu uri kwirirwa muri ino minsi. Wishimiye kwirwana n'abari abagabo urirwana no mu kabari abaterura ibyuma niba ari abaterura ibyuma niba ari abatwazi b'ingorofani niba ari iki abaterura imizigo. Eh, barabirwa bari kugusindisha ara mu kabari. Bira nibyo bimfasha nyesa mse. Ariko ubundi ubu ntiwarozwe. Ese vava, wagize umwaka amashuri yarakunaniye. Urukumva neza nibyo bari bagushizemo ngo wigure ko wahagira aho uzigeza byarakunaniye vava ugize amahirwe yo gutereka umusore wihatisa kuko ibyo uri kubikiramo ni biri bibungemo ariko ubundi tirafu uramuzi sinkeneye no kumenya tirafu ni umusore mwiza tirafu ni umusore wiyubaha ufite akazi byibuze ugize amahirwe yo kubana n'umuramutaka nayo kora divorce ubundi ibyo ndubane na tirafu sibyo okay ni inama nakugiraga nshuti yanjye muvandimwe ni inama nakugiraga nagira ngo byibuze urebe ko mwagenda ukagira nawe ukazagira aho wigeze utarinze kwandagara bene kari akagenda niba ntabyo ukeneye bireke bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse aka kanya yitwa dufite imana dufite imana mugore mwiza nagiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugo mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye ko ufite n'undi zenano ndakujya mu cyumba iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV reka nsubiremo yitwa Big Family TV nyarukira y'ubwa mbere mu kuyireba kuko akanya tuvugana yahageze bireba koko
ahubwo se wowe uribona ubu ubona wananyigereza eh ariko ubundi bwi uri ugira umutima cyangwa n'ikibumbano baguteretseho eh nibe nange ni umutima kowe ntabwo ngira niba barabusize kwa muganga nawe uri mu kimoteri ugende ushaka gutora ubukoreshe kuko mbona ukoresha igice cyo hasi gusa dufite imana yeah.